Nyakubahwa ambasaderi Dr. Diane Gashumba nagira ngo mbasabe ikiganiro kijyanye n'iki gikorwa n'ibikorwa tumaze nk'iminsi itatu ariko uyu munsi ni umwihariko. Nagira ngo rero mutubwire muri make uko iyo minsi itatu mwayishyize hamwe mugakora platforming imeze kuriya ihuza abantu hirya no hino mu bijyanye n'ikoranabuhanga muri education mu bijyanye n'amashuri ariko noneho mugasoreza ku gikorwa nk'iki gihuza abanyarwanda cy'umuganura n'ubusabane. Umwanya ni uwanyu nyakubahwa ambasaderi. Murakoze nk'uko mwibajije kuwa kane twari dufite inama y'abashoramari bateguranye na RDB abashoramari bo muri Finland ari abasanzwe bashora imari mu Rwanda ariko n'abashya bifuza ko bashora imari mu Rwanda. Iyo nama rero twayiteguranye n'abanyarwanda batuye muri iki gihugu cya Finland, cyane cyane abanyarwanda bashinze kampani, abanyarwanda biza bakahabona akazi hamwe na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'ahangaha n'iy'uburezi na kampani nanone y'abafinish yitwa Fin Partnership ikorana n'ibihugu bya Afurika. Iyo nama rero yari igamije kugira ngo tubaratire u Rwanda, tubagire ibyiza byo gushora imari mu Rwanda. Yabaye kuwa kane, yagenze neza, twakuyemo abashoramari bashya kandi twabonye n'ubuhamya bwiza bw'abamaze gushora imari mu Rwanda bashima serivisi babona mu Rwanda. Nyuma yaho twari twagize n'umushyitsi, twari ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwakoreje umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi wari uje kuganira n'ibigo bikora muri domene y'uburezi ndetse n'amayuniversite menshi ahangaha ndetse na Minisiteri y'Uburezi aha bagiranye ibiganiro byiza, havamo n'amasezerano yo gufatanya na Minisiteri yitwa Tampere gukora cyane cyane iby'ubumenyingiro TVET. Ayo masezerano yarasinywe rero. Ikindi ni uko yakubaha umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi nanone yasinye amasezerano n'ikindi kigo gikora ku burezi, gikora ku guhanga umurimo n'imyidagaduro kugira ngo icyo kigo nacyo kizaze mu Rwanda ari ikigo nyafurika gituma abana bakiri bato bafite ibitekerezo babasha kubyagura bikabyara imishinga minini bikabyara akazi bagahanga umurimo bakanahura nabo mu bindi bihugu. Uyu munsi rero bwo ni umwihariko kuko nibwo twizihije umunsi mukuru w'umuganura, ubundi wizihizwa mu kwa munani ariko muri ibi bihugu by'Uburayi by'Amajyaruguru kubera ko mu kwezi kwa munani abantu baba bagiye mu biruhuko iteka kubikora nyuma ho gatoya. Twashimishijwe rero n'ukuntu haje abanyarwanda benshi barenga 400 baturutse imihanda yose, baturutse muri ibi bihugu byose, bakaba barimo basabana, basangira amata, basangira ibinyobwa, basangira ibiribwa bya Kinyarwanda bitekeye ubwabo ariko banaganira ku gihugu cyacu, baganira ku mahirwe ahari. Wabona ko dufite abakozi bo muri I&M Bank nabo mu mushinga witwa Spain barimo baha abanyarwanda serivisi, barabaha abanyarwanda serivisi bifuza gufungura konti muri I&M, konti idacibwa amafaranga kandi bagahabwa n'iyo serivisi ya kampani yitwa Spain yo kuba bakohereza amafaranga mu gihugu cyacu nta kibuza. Ibyo akaba ari ibintu byadushimishije cyane kuko ubundi usanga amafaranga menshi atakarira muri ayo mayira kandi ajya muri kampani z'abanyamahanga. Iyi kampani ya Spain ifite icyicaro muri Norvege, irakorera no mu Rwanda, ikaba ikorana nanone na Minisiteri ya IT n'ikoranabuhanga, barayizi, bayifunguriye amayira ndetse na banki nkuru y'igihugu. Twashimishijwe n'uko rero bahagurutse bakaza hamwe na I&M Bank kuza guha abanyarwanda serivisi. Twagiraga abanyarwanda badafite konti mu Rwanda cyangwa batabona uburyo bwo kohereza binubira ikiguzi cyo kohereza amafaranga iwacu, ugasanga barubaka amazu hano, baragura amazu hano, ariko ubu bafite akanyamuneza ko gushora imari mu gihugu cyacu, tukaba tubona bizabagirira akamaro ariko nanone bikazahura ubukungu bw'igihugu cyacu. Ikindi habaye umuhango wo guha abana amata kuko bizi mu Kinyarwanda amata ni indyo yuzuye, ariko nanone amata, guha umuntu amata ni ikimenyetso cy'urukundo, ikimenyetso cy'ubumwe, ikimenyetso cy'icyo wifuriza umwana nk'umubyeyi. Umubyeyi aba yifuriza umwana gukura neza, agakora neza mu bitekerezo no mu gihagararo,
niyo muhango rero wabaye hangaha kwikirwaho n'abakuru gusangira ifunguro gusangira ibinyobwa mu muco mwiza w'ikinyarwanda nicyo umuganura uvuga natwe rero tukaba twishimira ko buri mwaka muri ibi bihugu twishyira hamwe tukabizihiza urubyiruko rwawe rwinshi uyu munsi kandi urubyiruko rwo muri ibi bihugu rw'abanyarwanda bitwaye neza cyane bafite disipuline bakunze igihugu baracyitabira bavuga ikinyarwanda mwabibonye n'abana bato baransa ababyeyi bandi bafite umuco wo kuzana abana bato bakabakundisha u Rwanda bakabahumuriza u Rwanda ni ikintu cyiza rwose baradushima kandi natwe nk'ambasade dushyigikira kugira ngo dukomeze cyangwa hari ikintu navuze karemo ku bijyanye no kumva abana barira cyangwa se bakina batoya ndavuga abana batoya ko bibashimisha kugira ngo kubera ko iyo hari abana aba hari ubuzima ariko urumwa bisobanuye ubundi umunsi nk'uyu ugomba ko ari ubusa abantu bakuru ariko ababyeyi bo muri bihugu iyo baje bazana n'abana kumva rero abana bakina basakuza baririmba nyine ni byiza ni ubuzima ni ukwerekana nyine ko n'umuryango wose waje ni ababyeyi bumva ko kuzana abana mu gikorwa nk'icyo ari iby'agaciro babasiga mu rugo cyangwa ngo umwe avuga ati ndasigara abigira impamvu yo kutitabira ibikorwa nk'ibi barabazana tukagira nabo udukino tubagenera nabonye ko bazi kuvuga ikinyarwanda bavuze imivugo bazi kubyina ni byiza kumva utuzwe tw'abana bari mu gikorwa nk'iki ngiki niba nta shimwe mwakongeraho nagira ngo mbashimire mukomeze mugire ibihe byiza by'umuganiro